noneho rero mwa bantu mwe duteraniye ubu nitwe bafana reka mbigisha ibintu turirimbirire murabinyemereye hari indirimbo indi mu mutwe baretse gato nitwe bikoraho nabaretse thank you guseka ni ibintu byiza umuntu yakorera undi akarama ariko n'ubikoze bikamugirira umumaro mureke turirimbire Irene ngo byumusekera cyane azashisha yumva byumuhobera cyane bizamuha amahoro byumusekera cyane azashisha yumva byumuhobera thank you ndashaka ko muvuga ka cyane basi n'ibindi byabagoye byumusekera azashisha byumuhobera bizamuha amahoro tubiririmbe noneho mwabifashe ibindi nibikunanira wenda kubera wenda nka daimoni wakwegera wivugire ka cyane haleluya let's go ndagukunda papa kandi nawe ndabizi ko unkunda ndagushimira kubwo waduteguriye uyu munsi mwiza umunsi w'ibyishimo umunsi w'amarangamutima yanjye ya papa n'aya mama kandi ndashimira Imana kubwo yamufashije kuwutegura nta kindi mbifuriza ni urugo rwiza kandi n'abantu batuziye mu bukwe Imana ibaha umugisha que Dieu vous bénisse. Amen.
ayo mashyi ntabwo ahagije ngo dushimire Vigzira yakoze. Yari afite byinshi byo kuvuga ariko natwe ntabwo tubivuga aka kanya. Umwuka wera basobanurire mwakoze. Mwagize neza. Wantiza ibiganza byanyu byose nabihuza. Ayo mashyi nkarutaho gashimira cyane. Mwagize neza. Abatarami mwongere muhuze za nanga. Muraza kuzihuza tuze kwakira Liliane. Ni igicaniro cy'umuco nk'uko babivuga, ni isimbi ni isine nk'uko abasize bamwita, ni museke weya ni munyurarembo, ni igaju rizira kugajuka, ni ibiganza bigabamariza, ni umutima ukeye uteze nk'icyeze, ni amahoro asendera azira icyena, ni rikarire k'inyana, ni umutesi, ni umutoni, ni umuhora akeye, ni mutumwa inka, ni mutereka amata. Tumwakire Liliane arakaza. Wow.